Mujye mubabwiza ukuri. Hari ukuntu abakobwa bo muri Amerika cyangwa se abadiaspora twese usanga bari kudusaba uduceri kandi bazi akazi dukora. Mva muko. Mubwira ngo mbohereze ku kadorari, ndagira ngo mbereke akazi nkora. Nirirwa nterura amapine, nkayahanagura, nkanayoza, none agafaranga karabuze. Ndagira ngo mbabwire ngo nanjye munyoherereze kuri Western Union. Yesu ni umwe mu batangabuhamya narinzanye ngo abereke akazi akora muri Amerika, ukuntu yoza amapine, ukuntu ayatunganya, n'abasore b'i Kigali bamuzengereje birirwa bamwaka uduceri ngo ni inshuti zabo, abadiaspora, bene wabo. Yego, afite bene wabo, ariko ayo mafaranga nubwo yagiye ntabwo bayakorera byoroshye, bisaba gutunara mwene gatunaro. Mumbabarire abantu batunara, mumbabarire, ariko gusa nyine muri rusange ni ugukora, ntabwo ari ukuryama. Abahungu b'i Kigali baryama bakageza saa 1. Muri Amerika nta muntu uryama. Rero bafite yanjye, umuntu wese uzi ko ashaka kujya muri Amerika, cyangwa ugasanga bamwe bafite inzozi zo kujya kuba muri Amerika, bakumva ari igitangaza, nihamire i Kigali za Musanze hari akazi, muhinge, mworore amagurube.